Yes, ngira ngo murabibona Fred wanyanze Yes. umunsi kambagemo kambegera Kameze wanya bimeze tumeze neza. rwaye ikaze kuri Rwanda Magazine ndetse na M Sport. Urakoze. Fred ndakwakiriye Merci. mbere na mbere iyi ni match ivuze iki kuri mwebwe Reka banze ndeberesha fungurira ndebe muri system. murebemo Ikintu cya mbere twazanye vare yacu ntago bongera kutwiba. ntabwo nk'ibyo bushize Reka ndebe désignation commission arbitrage Celestin. OK. ntacyo mumuvugaho Reka ndebe Ngabo y'Isonga Patrick yasifuye match ya Mukura ejo bundi ego. Niwe wasifuye match ya Mukura ejo bundi. OK. Nangiye kurira kuri désignation ko hari aho yaba yahuriye n'ibikorwa bya Rayon Sport. Ariko nsanze nta hari abasifura ku ruhande nta kibazo mbafiteho. Yes. Umugabo turebana Ngabo y'Isonga. Ngiye ku giti cyanjye namwifuriza amahirwe. We ku giti cyawe wamuvuga iki? Yewe Imana izamureba icyoroshye kuko muciriye urubanza ibintu namuvugaho Imana yamurimbura. Imana imureba icyoroshye kandi baravuga ngo uwiturwa neza n'uwo yayigiriye abagira Imana. Uyu munsi ngarutse mu Bugesera nta ruhare Ngabo y'Isonga yabigizemo. Iminsi namaze ingana n'amezi 3 ku ishuri. ngire no muri systeme ya Ferwa Fundebe Bone tariruka. Reka tujyane mu ndirimbo y'Imana ivuga ibyabereye ku musozi w'i Babuloni. Ku mukire w'i Babuloni byabaye no ku mukene w'i Babuloni. Ndimo urabireba urabivuga iki? Iri jambo ry'Imana ubundi baravuga ngo niba uri umunyembaraga iringira umunyantege nke kuko ibyo ugeraho byose ubigezwaho n'uwo munyantege nke kuko ubayeho uri umukire gusa ntacyo byakugezaho. sobanura iryo jambo Fred Niba uri umukire banza uce bugufi wumve ko ubwo bukire wugejeho n'uwo munyantege nke wagufashije mu kugira ngo uzamuke. Iteka ryose twiringira ibirenze ubushobozi bwacu. Ego abiringira Izobure 23 turavuga ngo kira. nsomera neza. Abiringiye Uwiteka. Inako Uwiteka gusa abakunzi ba Rayon Sport na Rayon Sport muri rusange phase retour. Haleluya. ngire no muri systeme ya Ferwa Fa nayo ndabona wari Muri wigeze Ferwafa reka nze ndebe Ferwafa Munyentwari Alphonse umuyobozi mukuru wa Ferwafa, hanyuma Shema Fabrice, hanyuma ndabona umwungirije yaraturutse muri FIFA ajeje bundi ingamba yafashe yavuze ko akazi wirenga kuri kano kano kari gushima Shema abandi kano ko gushimira Shema Fabrice. Urana ko abantu bandika namo baramushimira bamubwira ati cyakoze aricyo yahinduye. Hano kuri match ya Singida ya Fazare yari yisize umubiri wose yanditseho ngo ikaze Shema Fabrice. Dore ngiyi foto reka nyizuminge neza ngo ikaze Shema Fabrice. Kuki Fred nayishimiye ikaze kuki ha ikaze Shema Fabrice kandi muzima busanzwe ibintu nabyo tumuziho. Hari ibintu byinshi reka ndebe muri comment hari ibintu byinshi byari bimaze iminsi bira mu mupira wacu bisa naho ari umwanda gukoreshwa na bamwe mu bantu bagize umupira wacu, ugasanga bamwe mu bayobozi b'amayikipe bagena rezilita kandi ibyo bagennye bikaba ari byo biba. Ariko Shema Fabrice kuva yaza nibwo bwa mbere tubonye ikipe yitwa Musanze itsinda APR ibitego 3 hakabaho kwitsinda kw'ikipe ya Musanze ubwo turabara kari ibitego 3 ku gitego kimwe. Ikipe ya APR yanganyije na Gorira igitego ubusa ku busa ego. Hanyuma match ibanza nabwo ikipe ya APR ndumva yari yanganyije na AS Kigali. Tinda kuri kano kano kuki turimo kureba igihe twahuranaga n'ibibazo hano kuri match ya Bugesera. Reba nano Gorira na APR naho hari ibibazo, Marine na Musanze naho hari ibibazo. Ibi byatewe n'iki? Kuri match ya Gorira na APR ndabona hano uwitwa umusifuzi wari umusifura hagati mu kibuga. Umukinnyi wa APR yakoze ku mupira awuteresheje inda ujya muri koroneri, hanyuma buretse gato hanyuma umusifuzi yemeza ko ari penalty y'ikipe ya APR. Icyo gihe witwa Jibril Watara yateye penalty ihesha igitego kimwe ikipe ya APR kandi match yaragombaga kurangira ari ubusa ku busa. Icyo gihe ni match nukuvuga ngo byari connect bari ba connect match ya APR na Gorira, hanyuma mu gihe Rayon Sport irimo ikina na Bugesera. Reba none umuntu watanze ubutumwa muri comment ariko sinzongera kwifana ntago nzongera mu gihe utafata ibyemezo bikakaye ngewe sinzongera
ari mu karere ka Burera urabona uyu mujene nsanzwe muzi yari umukozi wa APR kandi n'umuzi ntabwo aragaruka turebe no mu butumwa ngo ni umukunzi wa Arsenal ngasanzwe ngakunda imipira yo mu Rwanda ariko ngayivuyeho kubera ibintu yabonye ngo cya gikombe bakibyira siporo nga APR ntizagishye mu kabati kayo ngo nibashake bazagishyire ku muhanda kuko n'umujura ntiyakiba Freddy ibi bintu rero ni byinshi katwigarukire kuri match y'uyu munsi ntabwo twabivamo Wanya ni match y'ubushize yabereye hano Fazare umwaka washize itarabaye nziza kuri Rayon Sport mu kibuga ndetse n'abakunzi ba Rayon Sport iyi match noneho muyitezemo iki ngiye ku giti cyanjye kuba ino match uko yagenze si ibyo kuvuga ngo Bugesera cyeka nyibonye no mu cyiciro cya gatatu nibwo nakumva nyuzwe nkumva ndishimye ariko kuko ikiri mu cyambere football si intambara nubwo ari gihe byabaye ngombwa bigasara bibi intambara ko siko byagombye kugenda niyo mpamvu ubona tushimira Perezida wa Repubulika nawe bimugeraho ari imyanzuro yafashe kuba yagera no muri Rayon akagera muri federasiyo akajya hirya no hino n'abantu ayoboye football kugira ngo igire uko izamuka niyo mpamvu uko byagenda kose turishimye kuko agakanya tuje kuko ari ibyahindutse ntago tuje bakirimo kakavuyo kari akavuyo kakirimo ni ukuri ko Imana nanjye ubwanjye ntago naye kugaruka kuri ino Freddy ni wowe ngezeho ni match ivuze iki kuri mwebwe ugereranyije na match yabaye ni impinduka zagiye ziba umwaka uba ari muremure ni match ivuze iki kuri mwebwe ni match ivuze ibintu byinshi ku bakunzi ba Rayon Sport n'abasportifu muri rusange sinavuga ngo ni Rayon Sport yahindutse gusa hahindutse ibintu byinshi mu mupira wacu mbere na mbere tubanze dushimire Minisiteri ya Siporo Ferwafa n'ubuyobozi bukuru bw'igihugu kuko bureberera abanyarwanda muri rusange ntabwo burerera umuntu ku giti cye kuko bayoborera umuntu ku giti cye bakabaye bareka Rayon Sport igakomeza kubaho mu buzima busa naho ari struggle mbere na mbere reka nshimire ko ibyo twatatse umwaka ushize amarira twarize yarumviswe nubwo bamwe muri twebwe twabigendemo tukaba kajorite ariko ntabwo twarize amarira y'ingona twarize amarira y'ukuri kuri uyu munsi rero ndashimira Ferwafa Minisiteri ya Siporo ubuyobozi bukuru bw'igihugu ko bwumvise ko amarira ya Rayon Sport hari byinshi ashamikiyeho uyu munsi ngarutse mu Bugesera nibyo byabaye ubushize amakosa amwe namwe nashyira kuri Bugesera ariko si Bugesera yateguraga nka Bugesera y'ubwayo yateguraga hari support hari izindi mbaraga iri gukoresha zitari zayo bwite kuko ni Bugesera yafashe rukara y'iminsi igeze muri 3 hafi 4 kandi ibyo bintu muri Bugesera ntaho nsanzwe mbizi ndibaza ngo kuki Bugesera ibirwana n'ubuzima igafata iminsi 5 itegura Rayon Sport ese kuki iyo rukari itayikora ku zindi match kugira ngo irwanire kuguma mu cyiciro cya mbere ibimerita ntirwana no mu cyiciro cya mbere igwirirana irwana n'ubuzima ariko avuga ngo nimpona nese Rayon Sport utekereza ko amanota 3 uri buyikureho ari bugufavoreze kuguma mu cyiciro cya mbere wateguye Rayon Sport nko utegura izindi match Rayon Sport iracyuma wikibaguza inzembe kubera iki Freddy amasaha yo kwinjira muri stade aradufashe Freddy ni ibitego bingahe watsinda equipe ya Bugesera ukavuga uti nyihoreyeho ngewe ibyo bitego nubundi bitego uko biza bingana kose babara amanota 3 nago babara igitego nago kigendana n'amanota 3 ngiye ndashaka amanota 3 kondisiyo iyo ariyo yose mwabakinyi mwe mwabuyobozi bushya bwa Rayon Sport mwa staff technique ya Rayon Sport niba mukeneye kumpoza amarira ibi bikomere n'imisimari byajombwe mu biganza byanjye niba mushaka ko mva hano nakize ibikomere kuko ibikomere biracyari bibisi niba mukeneye ko mva hano mbaye mutaraga murasabwa gutsinda match ya Bugesera kuko ubwo mperuka hano nyuma yo kuva hano namaze amezi 3 ndi ku ishuri ry'agahato tumvikana uyu munsi murasabwa gukora mutikoresheje bamwe mu bakinyi bakiniraga Rayon Sport ibyabaye muri Rayon Sport icyo gihe baracyahari nta byinshi mbabwira kandi ndabizi ko ubuyobozi bwanyu bwababwiye iyi Bugesera ntigingwa amahoro nubwo abihumeka umwuka wa nyuma iyo duhuye ibigira intambara ubwo rero uyu munsi ndasaba amanota 3 iby'ibitego tubyihorere nkeneye 3 nkeneye impoza amarira nkeneye gukira ibikomere nakuye hane Bugesera ibisigaye nyagasani yeza bane na Freddy reka ngushimire tuze gusubira nyuma ya match Wanya ikibazo nari mubaje wacyumvise ni ibihe bitego bingahe mwatsinda Bugesera ukavuga ati nyihoreyeho nuko nabikubwiye ko nifuza ngiye ko Bugesera nayibona mu cyiciro cya gatatu ibitego nayitsinda ngiye bibaye byiza byaba 4 bikaba 4G ariko ikindi nasorezaho muvandimwe amateka twagize hano ndizera ko igihugu cyose kirayazi abanyarwanda bose muri rusange niyo mpamvu nabanze gushimira Shema Fabrice wabonye match yejo yabaye ya Bugesera na APR ntago wavuga ngo ari ikipe y'Ibisera na Gorilla na APR ubwo Bugesera tujye gura Pirito nari nibeshye gato urumva
kuba byaragenze kuriya ntikari impinduka zaje muri football mu Rwanda, ahubwo ndifuza ko bigira mu minota ya nyuma cya gihe aba buri mikino 6 bizakomeze kuriya, twese tuzishima n'abanyarwanda. Ikipe itsinda yabikore nago bugeze nibingahe dusoza n'ibitego 4. Se urakoze cyane, dusubire nyuma ya match. Sawa kandi murakoze. Yes, ngira ngo bari abakunzi ba Rayon Sport, reka dusubire kuri match highlight nziza ni hano, ubusesenguzi bwiza ni hano. Murakoze nari wizi, dusubire. La Gloire Trading Limited yo ni kwereka inkongoro gusa, ahubwo ikwereka abo yareze. Uzarebaho amakaro yayo yubatse, ubwiza bwaho buzakwereka ikinyuranyo. Ni mu gihe kandi nihagarariye Goodwill yo mu Bushinwa na Somani yo mu Buhinde, ibihangange byahegitse izindi nganda zikishakisha. Inyubako zanyu rero ni muziha agaciro, mwubakisha amakaro ya La Gloire Trading Limited akomeye, adacuya, indahangarwa mu guhangana n'ubukonje, humidité. Muradusanga mu Gakiriro ka Gisozi cyangwa munsi yo kwa Rwahama imbere y'ishuri Remera Catholique. La Gloire Trading Limited, good tiles, good price.